Nanjye nze nubaka inzu nziza nk'ahangaha. Oya, ibi ntabwo bishoboka, ntabwo byumvikana. Ngiye kujya i Kigali rwose, ngiye kujya i Kigali, nze mbashyirane inzu hariya inda n'uriya nzamwimura. Ndakuzi, narakwibyariye. Zana hano icyo gikapu ndebe. Zana, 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 ndakuzi. Wasanga n'ubundi wapakiyemo inkwavu n'inkoko by'abandi, dore ko wamenyereye kuzajya uhora uneza ibibazo. Ndajya ku kagari, tuze dusake iyi nzu, turebe ko ibintu byose twabuze aha muri karitsiye bitari muri iyi nzu yacu. Ariko umugabo siga tumwara. Kubona ngo amateleviziyo. Mwebwe mudushinze ubujura muturusha. Ikindi, hari ikirego nyamukuru cyari kiduhangayikishije tumazemo iminsi. Uko mwambwa mubyutse mutera amapompaje ahangaha, mwabuze ibindi mukora? Ni umurengwe mugize mu gutera pompaje kugira ngo muze kubona aho mushyira ibindi. Rwose ibyo ni wowe mugabo, nawe twebwe turi. Rwose ibyo harera avuga, twebwe turi imbwa rega werida. Mwebwe babiri murafata uyu muhanda, nawe musore uraza gufata uyu muhanda. Nimugoroba nimva ku kazi ndaza mbajyana ahantu bakora test y'akazi bwa mbere, nimuyitsinda nzabaha amafaranga, sibyo? Mukire mukize n'imiryango yanyu, mureke kwirirwa mumuka muri kino gipangu, sibyo? Afande, uranyumva neza? Gusa ndagira ngo nkubwire ko bamaze kunkeka. Mukore ibishoboka byose iki kirego mukinkureho, ko nshobora no kuhasiga ubuzima. Halo. Funga umunwa, hagarara. Urongera kuvumvura ndahita nkumena umutwe. Wa mugambanyi, mpereza iyo telefone. Amaboko ku mutwe, ngiye kugenda ushyire ahagukwiye. Aho dushyira abagambanyi nk'abo. Dore uyu niwe rushimusi mukuru uwo bamwita Keva, uyu we yitwa Diaro. Ariko se mikwe, wamara amaje ko kuragiye uransize hano mu cyaro? Ubundi se i Kigali usanze yone? Waryoshya mve muri stress z'urugo, kiriya ngo bisigarane na ziriya mbwa z'abakozi. Mbega ibyuki by'i Kigali we! Oya, si ubwiza gusa, ariko unatera n'umwaku. Ava harirashe. Mu minsi ishize naguhaye amezi 3, ndakubwira ngo byibuze uzagire icyo wibwira, ntubyara nk'abandi bagore, wangiza ugahora usiteresa aka kazi. Ntuzongere kunyigishaho. Urabizi ko nyine ngiye gukorera ku mupaka kubera ikibazo cy'ibiyobyabwenge byambukaga biza mu Rwanda, bimwe bikava no mu Rwanda bikajya hanze, ariko harimo ikibazo cyane, ibiyobyabwenge ni byinshi cyane, byinshi cyane. Ndashaka ko uyu mugoroba nta mugizi wa nabi n'umwe ugomba kuducika, si ndio? Yes, sir. Sawa, turahura nimugoroba tujya muri operasiyo. Mbere y'uko nguha imari yanjye, mu bakobwa wampaye batatu ntabwo bari amasugi. Ariko byose ni Imana kuyisenga ko ari icyabo. Mabuja, niba ufite agahinda kenshi byagenda bite? Ababyeyi barankara umuhungu we.